Kiyombe gatunda twizera ko mumeze neza abantu barizanya rupfubire ndabasuhuje cyane tugiye guhera inyagatare uwo bita Jackson Mayanja yamaze kumvikana n'ikipe ya Sunrise ariko ubwo iyo mvuze nyagatare na gatsiwe biri kumwe muri mwiri ya kipe ubwo n'abantu bari gitoki na muhura na gasange na rugarama na kiramuruzi murambi kabarorerwa imbogo namwe turabakengurukiye Jackson Mayanja kugeza ubu akaba yamaze kumvikana n'ikipe ya Sunrise turaza kubigarukaho wiriwe neza ariko neza cyane kama nabona umeze neza neza nyuma yaho bakubwiriye ko ngo zanyamaze kivuze ubuhuha nibura wagaruye forme forme zo nazigaruye munsi na nari ibiramanuka nta kibazo rwose kwera ko naje kureba nsanga ibintu byose ni ngombwa burya ku muntu yakira hari jambo nabyutse so mu gitondo rya nyubatsi uze kuza ku makanya nze kubivuga ntabwo ritinda ndakaguha reka manze mbacome kicamake niyo style tugiye kuzana uhereye mu kwitariki ya mbere turagira ngo tujye tubacomeka incamake nubwo twaganira ku kantu ku ngingo imwe ariko babe bazi incamake turi buganireho babe standby babe ready eh nta cyose so nk'ibisanzwe niri Siege Vice Kamanze na Anastase tuyishimire twari tubabwiye ngo tugiye guhera inyagatare mu ikipe ya Sunrise inyagatare na gatsibo nizo ariko ubundi inyagatare ni ikipe ikinira inyagatare nyine hariya kuri stade ya Gorogota Jackson Mayanja yamaze kumvikana n'ubuyobozi bw'ikipe ya Sunrise kugeza ubu ni ugiye gukorera mu ngata Muhire Hassan wamaze gutandukana n'iyi kipe y'inyagatare Jackson Mayanja murabizi ko n'ubundi yigeze gutoza ikipe ya Sunrise kuri ubu rero nubwo ari mu gihugu cya Uganda amakuru mfite ari Uganda ariko mu cyumweru gishize ari Nyagatare ibintu rero urumva ko bimeze neza kubera ko Jackson Mayanja agiye guhita aza gutoza Sunrise ubwo sinzi sinibaza ndakeka jurune ya 10 Sunrise zakira AS Kigali niyo makuru nkuri Nyagatare ariko na calendrier ya Ferwafa turaza kuyigarukaho turava muri Sunrise Anasta ikipe y'igihugu amavubi yabonye abatoza bashya nibyo yabonye abatoza bashya rwose ayo ni amakuru naze turabita bashya barabari babandi bo bari bashya muri ariko ni bashya ko none babaye abakozi bahora cyane yabonye abatoza bashya yabonye abatoza bashya rwose bidasubirwa twarimo tubabwira umudage byarangiye rero umudage ariwe uragijwe makuru yarangira uragijwe ikipe y'igihugu amavubi bati rero ngaho dore amavubi turayiguhaye genda wigaragaze gutegereje dore nuwo nguwo rwose umunyamakuru wa breakings harya ninde umunyamakuru akwiye agacu umunyamakuru wa breakings umunyamakuru igihe turaje kureba izina rye ndamuhamagara ngewe mwemereye igikombe cya top milk ariko nange rero bose umunyamakuru mwemereye akantu oya sevure yara breakings kandi twabigeje ku banyarwanda ariko noneho iyi ni inkuru y'impamo sibyo iyi nkuru ni impamo noneho federation na minisport bamaze kumvikana aba batoza bazatoza amavubi urumva nuwo bita Torsten Frank Sipitra niwe mutoza mushya w'amavubi nguwo rero muramureba hanyuma turava kuri uyu mutoza hari nabandi bazamwungiriza birumvikana turaza kubagarukaho tujye kuri kalandiriye jurune ya 10 ni jurune ya 10 harya jurune ya 10 cyangwa iki aya ni ya 10 ni ya 10 ya 9 n'uzi ko byarangiye cyane jurune ya 10 turibanda ahanini ku mukino Etoile de l'Est izakiramo Gasogi United tunabararikira ko bidapfuye byakunda byagira bite ku munsi w'ejo tuzaba turi kumwe n'abayobozi b'aya makipe yombi ubwo yaba perezida cyangwa se SG turagerageza ku buryo tuzaba turi kumwe kuri aya meza amatagatifu urumva umwe muri aba tuganire kuri uyu mukino Etoile de l'Est nyuma yo gutandukana na Maso nyuma yo gutandukana na Karim Kamanzi nk'abatoza irivana imbere ya Gasogi nubwo Etoile de l'Est iraba yakiriye Gasogi nayo kwimeze nk'intare yakomeretse kuko nayo yatakazaga murabyibuka uziko Gasogi yatakazaga imbere ya Police Football Club ku munota wa nyuma ikipe ya Police yatsindaga Gasogi kuri jurune ya 9 ese iragi ngoma muri kuwa gatanu kuwa kangahe
Bakina muri weekend. Ah uyu munsi zitariki ya mbere. Umunsi ni ya mbere. Ebyiri nejo kuwa kane, eshatu kuwa gatanu, enye ni ku cyumweru. Ku cyumweru kuresha. Dimanche le 5. Twari dorese bazaba bafite urubambye ingwe abafana b'ikipe ya Gasogi babita urubambye ingwe bazaba bari ingoma. Bazaba bari ingoma. Ya. Hanyuma turava hano twerekeze muri Federation ya Magare Ferwasi hari umukandida uri kuvugwa turaza kumugarukaho. Tiyitwa nde? Ntuze gukuraho urushinge ntirumva. Ntuze gukuraho urushinge turaza kumukubwira n'umugabo bitegerejwe ko ari we muri kandidatire zemewe nayo irimo kandi arahabwa amahirwe yo kuba yayobora federasiyo yitwa Ndayishimiye Samson. Ndayishimiye Samson Anastas kera kabaye noneho federasiyo y'amagare mu Rwanda igiye kubona abayobozi kuko uribuka ko bashyizeho deadline ngo batanze kandidatire basanga harimo abatujuje ibyangombwa hari hatanze uribuka ko Radislas Ngendahimana yo munyamabanga warariga ishyiramwe rihuza uturere n'umujyi wa Kigali ariko watanze kandidatire ariko baza gusuzuma basanga nubwo ari kandida inike basanga nta kipe abarizwamo ariko se sibyo twicara tukavuga umuntu udafite ahantu ahuriye n'ibyo agiyemo ntigeza nabikina ubanza aratarabyumvise so ngaye nguko twabigarutseho uyu rero Ndayishimiye Samson akaba yemerewe kwiyamamariza kuyobora Ferwafa bidasubirwaho yanahagarariye u Rwanda mu mikino Olympique mu koga urumva n'uyu mugabo yabereye isidine mu mwaka w'2000 ni zamani kaba yemejwe nk'umukandida rukumbi ku mwanya wa perezida w'ishyira muri mukino w'amagare mu Rwanda Ferwasi ayagaze kandida inike mu mafederasiyo yose ibintu bimeze ariko rero tujye tuvugije ukuri amatora arimo umukandida umwe naze basi iyo bagera bagashaka umukandida wa kabiri wenda umuherekeza njye nta kipe mbarizwamo naze banyemerera Anastas ntago banyemerera kandida inike urumva kandida inike niwe watanze kandidatire niwe wemejwe ubita Ndayishimiye Samson uyu akaba bidasubirwaho yemejwe nk'umukandida rukumbi ku mwanya wa perezida w'ishyira muri umukino w'amagare mu Rwanda Ferwasi ni ku munsi w'ejo rero nibwo komisiyo y'amatora y'ishyira muri umukino w'amagare mu Rwanda Ferwasi yashyize hanze uru rutonde rwa burundu turaza kubigarukaho hanyuma muri Afrika turajya muri Afrika Football League mu kanya hari imikino itegerejwe ahubwo imenya n'igice cya mbere kirangiye Esperance de Tunis yakiraga Wydad Casablanca agira ngo turebere. Esperance de Tunis yagomba kwakira Wydad Casablanca n'umukino n'umukino. N'ubusa kubusa. Hanyuma saa mbiri Al Ahly irakira Mamelodi Sundowns. Ni imikino kimwe cya kabiri igikombe cya Africa Football League. Muziko za Simba zarasezerewe za Mazembe zarasezerewe. Za inyimba zaragiye za Petro Atletico do Rwanda partir ntabwo mbona Simba Sport Club zakunze ariya muri Tanzania byabaye urucaba maze Tanzania wabonaga idatsinzwe kabaye kandi yasinzwe ikaza yishyura ni uko byifashe hanyuma iburayi turajya muri mu gikombe cyiswa Carabao Cup umukino tuza gutindaho nuza guhuza West Ham United na Arsenal ndetse na Manchester United iraba yakiriye Newcastle United. Ni imikino ikoremeye muri Carabao Cup. Ubwo bamwe batereka imitungo muze kumbaza bati dushyire kuyiye. Ntimujye kure. Nibyo tuza kuganiraho. Ariko ubwo dushimira Gustave udufashije kuri technique nta nubwo yaraherutse. Gustave ntabwo yaraherutse. Sinzi niba yarari hanyu ngo babwira. None ze niba yarahari se ni umucuruzi wazo se nibira ni bitogoso buriya guhereje guhereje buriya nubwo nakwiyemeragaho guhereje nibwo navuye kuri brochette none ben nukuri pe uzi ko hari umuturage waduhamagaye uva kuri brochette kubera imbwa wumva uzi ko hari umuturage waduhamagaye mu kiganiro avuga ngo inyamirambo ngo imbwa ngo baziraribwa ngo barazirya Barazirya amasigaye bazirya bakazirya. Ngo twebwe turazirya. Unafikiri?
ngo arya brochette akabaza ati iyi brochette ni iki ngo nimbwa ngo ariko ngo karaka akabwana gato ngo nta kiri ariko urumva kurya imbwa mu Rwanda ni ukwica umuco na uziko nategeko rihano umuntu nabonye n'umuyobozi wabitangarije igitangazamakuru kimwe hano mu Rwanda Ntategeko rihari rihana umuntu urya inyamaswa. Ahubwo hari itegeko rihana umuntu usambanya inyamaswa. Iryo ryo rirahari. Eh. Ariko kurya inyamaswa nabi. Ahubwo se bari abantu bafunzwe bazira ko bazibanga bazabahanije. Hariya ubundi babashyiramo kubera umutekano muke wabo bakabazwa ubundi inzego z'ubutabera nizo zikora ibyazo. Gusa nategeko ikindi umbaze niba umuntu bamufashe yabazimbwa. Ariko ariyo yibye azahanwa ko yayibye ko yibye itungo ry'abantu bitaribye ariko nanone azahanwa kubera ko hari umwakiza imbere y'ingiko hari ujya kumurega kuko noneze ni hatagira ujya kumurega ngo atange ibimenyetso azahanwa gute erega buriya urukiko ntujye wumva ngo ngukunda abagabo mu rukiko buriya mu rukiko udatanze temoignage sibyo cyangwa ngo utange ibimenyetso bifatika niyo mpamvu ushobora kwakiyuzinga umuntu ngo ngiye nafashe igisambo ngo yigejeje kuri ribu ngo none ngeze mu rugo kirahantanze wakigejeje kuri riba ariko ntibatanga ibimenyetso nguzane n'abagabo uti uyu muntu yaje amena urugi rwanjye do n'ikimenyimenye ube wafotoye byose ubisigira umugenza cyaha urumva nawe azahera akora dosiye yishyikiriza ubushinjacyaha buriya rero abantu bageze umuntu kuri riba ugasanga barahamagara itangazamakuru ngo yewe ngo abajura baraturenganije ngo baratumaze ngo baratuyoroyobeje ngo baratujujubije ngo turabajyana kuri riba bakadutanga mu rugo Naze niba umugezi wa kuri ribu hakaburi bimenyetso niba umugejeje kuri ribu subira mu gitondo uje kurega gutanga ikirego nyine umujura yagejejwe mu nzego z'ubugenza cyaha njya gutanga ikirego utanga ibimenyetso hanyuma bakurikirane none se ibi bintu byo kurya imbwa kuba ko ntategeye kuri hari iri hano hari imbwa rwanda bazajya komeza kuzirya ubwo se nkanje niba ntategeye kuri ndengera nk'umuntu ngewe ko navuye kuri brochette ntabwo nzongera kurya muri brochette za madamu na ariko jya muri bushe aho se harimbwa busherise kandi muri bushe ubu harimbwa harimbwa ingana nk'inka ino babaziye ndese bakazifata bakavanga oya nta ihene wapi bakavanga inyama reka ubundi eh oya mba ngubwire none se narye ihene gute navuye kuri brochette ku madam ashobora kuziha ntabwo yarye ihene ntabwo yarye ihene niyo mayi arye inka n'urukwavu Asuru kwavu bashobora gujijisha ngo ni ngara. Urukwavu se? Ako se zo nyama niza ko nyama zo kwavu ziraka. Nyama zo kwavu ziraka urukwavu ni ipusi. Hako ubundi abantu baryo iyo mitimbwe mwayiretse mu karyi nyama ziri. Ngo barimo bararya ngo tubwana ngo ntabwo ngo twadutere ikibazo. Utubwana. Ngo yarabaje ngo nakabwa ariko ngo karaka. Ngo karaka bwa kakiri gato. N'umuntu wi waduhamakanye. Abantu yewe ati twarazi ati mbwa twa turazimenyere tu ati karaka bwa gato ati mbwa turazirya pe urumva eh ubwo rero shiri mungenge rwo ntago ari wowe wayiriye wenyine ngiye bakunumbwa naba ntarinda oya none se bamwe ba deliveringa anasa wa muvandi mu deliveringa ngo azira brochette wabwirwa n'iki ko atari izimwe ariko iyo umubwira uti inyama ni inyama muvandimwe nigeze kumubaza ese iyi ntabwo ari imbwa iyo umubwira uti inyama ni inyama ntabwo ari imbwa rwose ngo iyi ni inka noneho uwo muvandimwe waduhamagaye mu kiganiro noneho we ngo yavuze ngo brochette ya 200 nawe ibaze hari ihene ya 200 bati imbwa ibaze ahantu uzi ko nubwo uza ahantu ngewe nabera nariye brochette y'ihene ya 200 nziza pe ahantu bita wakada bahita ngukira bahita ku gasantere bakita nguki ndahibagiwe ni isoko rikomeye mu karere ka Bugesera ryo mu murenge wa Juru urahazi Kabukuba bahita Kabukuba kaneho nariya brochette ya 200 ariko yihene hoba ni ihene bari bazureba aya ni ihene Ayo nari nakoreye kuri tere none ndavuga ariko warya ka brochette ko muri kameze neza ariko gusa reba ukuntu uzamurije kuri ryanjye ko ari kumbwira ko riri hasi se oya ntuza mikoro iracuritse bikoroshe eh wayicuritse none se ubwo Gustave azafashe ngo ndimo ndakurobesha se neza ubwo Gustave ubwo kuri technique bagufasha
siko bimeze se Oya kandi Gustave mwari muri mu kuvuga Oya mwari muri kuvuga ngo panga ha handi hafi ya IPRC Kicukiro Oya hari busheri ariko inyama zinka bwa bwoko bw'inyama ariko ni zinka nda zinka eh ni benzi Ingi ibyo ni ibindi bindi uzaje kwisuzumisha uzaje gukoresha controle technique unarerejike mubiri wawe narerejike kunyama nago nta rwose uje urya inyama itari umutuku idatukura niyo nziza kandi nta nubwo uje ukora sport regularly mawe ndabize sport hora uziko ntakora sport ntago nabaganana eh narigeze ubundi ngiye nkora sport buri mugoroba na buri weekend Buriya bora aho niyo ntashye. Umugoro ugora sport amasaha uvira ko nyazi. Gine njya muri gym. Njya muri gym. Nari ngiye kuyivuga mu gatsata ariko iriya gym ndashaka kuyizana hano kuri televiziyo. Iriya gym. Hari umuntu ugeze kumbwira ngo umusatsi ngo urimo kumurya. Kuko bera ko ngo adaheruka ngo muri gym. Ese ngo azigiye muri gym. Ngo urimo kumunye none se gym n'umuzatsi urakora ibi nikira niki ibi niki Eza amazi umuzatsi wabambira ku byuma gawe n'umusa muri cyo Sana sa Niza ndi tuganire kuri ka kantu nakubwira Oya zani ryo jambo ry'Imana Ubundi duhite twantama icyo bita intama yacu Ewa kabisa Ngoro turuno ano muto Eh roganyo Ngaho go ahead. So urwango rero buriya kamanzi hari uburyo ushobora kwiyumva ariko ukaba ufite ikintu byibura gishobora kugufasha kugira ngo ubuzima bwawe bubashe kugenda neza ariko nanone mu buzima bwa muntu buri ijambo ry'Imana rirafasha. Sinzijya muri iminsi nimo ndakunda ijambo ry'Imana sinjya zikubwira ni iryo jambo ry'Imana urinyoreze kuri WhatsApp reka nze ndeguye buriya ijambo ry'Imana nanjye ndaryemera kuko buriya ijambo ry'Imana ritunga umubiri rigatunga na roho kuko uhangayitse roho yawe nayo ibihangayitse he niko bimeze buri umuntu uhangayitse siyo mpamvu ujya kwipimisha kwa mugabo kwa ngo turabona ufite icyo bita stress Yego. Ngo biraterwa ni iki? Wa ngo gabanya wende bakakubwira ibyo ugomba kugabanya, ngo unywe amazi menshi, ngo ukora sport ni iki? Ni ukubera ibibazo ubufite. Ibibazo ubufite. Ariko iyi jambo ry'Imana ryakubatse, iyo bibazo biragabanuka. Ijambo ry'uyu munsi rero, ngira ngo abantu tuganire, nafashe umwanya w'iri jambo, ndavuga nti reka nditegure rwose bibe byiza nze kuza kukanyuzamo, ko n'abantu badukurikiye byibura, n'abantu bagira kwizera gukomeye, kandi ntibagire kwizera gushidikanya, ariko ni ijambo rivuga ngo ubwere bw'Imana mu buzima bw'umuntu, cyangwa se mu buzima bwa muntu. Ubwere ni iki, ubuzima bwa muntu bw'ubwabyo ni iki. Ese ni gute ushobora kwihuza n'Imana, ni gute ibyo ukora ushobora kubifata ukabyegurira Imana aho kugira ngo wowe ugengwe nabyo cyangwa se ugengwe n'isi ahubwo ube nk'umuntu ugengwa n'Imana. Soma iryo jambo fast kuko nujya kurondogora badutwarira iminota. So nakora twari iminota yabadukurikiye. Uburyo rimeze ijambo riravuga ngo Imana ni yera kandi irakiranuka mu byo ikora byose. Kandi ifite kamere bita ubutabera icyo umuntu abiba n'icyo ejo azasarura
Imana irema umuntu yamuremeye kuba mu bwere bwayo ariko ibyo byagombaga gushoboka gusa ariko habaye kumvira Imana. Iyo paragraph yose burayisoma ni ntoya cyane nta nubwo itwara n'umunota. Hari benshi basaziye mu nsengero ariko buze kwitotombera Imana muri bo kuko batarahura cyangwa se ngo banatahure imikorere y'Imana. Iyo umuntu ibi abitahuye ubuzima bwe butangira guhinduka. Ujya kumva kumva ngo umuntu yafashe amasengesho y'iminsi runaka kugira ngo Imana umuhe umugisha runaka wibifatika. Ariko nta munsi n'umwe aririza ubusa ngo yinginge Imana ngo ubushake bwayo bwuzuzwe muri we. Zikutumye ejo nzihiriza ubusa. Hanyuma ubushake bw'Imana mu muntu nuko twamburwa kamere mbi y'ibyaha ikatwambika kamere nshya y'ubumana ariyo ishoboza umuntu gusa gushikirana n'Imana itabonwa n'amaso ahubwo ari Imana y'ijambo ndetse n'umwuka. Iyo umuntu iyi kamere nshya ayakiriye abenshi bahita babona yuko ari byo bahita babona yuko niryo bishingikirizagaho cyangwa se bari bashyizeho umutima mutima wabo cyane atari byo byangombwa ahubwo batangira kugira icyerekezo gishya cy'ubuzima. Urugero uriya muntu utuma wowe ubwawe urara udasinziriye ushaka kuzagira umugore cyangwa se umugabo uhiturekura niba ari ubushake bw'Imana bikaba cyangwa byakwanga Imana ikazaguhitiramo uwundi w'ukuri kandi wumva unifuza. Iyo umuntu asenga ashaka ubwere bw'Imana mu buzima bwe amaramaje niyo masengesho agira imbaraga kandi Satani atinya kuko iyo ubwere bw'Imana bumanukiye mu muntu buzana imbaraga zo gutwika imivumo karande imbaraga zose z'umwijima kandi bukazana no kuzuzwa by'ukuri mu buzima bw'umuntu. Ariko kugira ngo ububwere bw'Imana bumanuke nyirubwite nawe agomba kubanza kuba umwere akitandukanya nibyanduye. Iyo bitabaye ibyo wibagirwa ubwere bw'Imana mu buzima bwawe. Ngiye gusoza. Umuntu wuzuye ubwere bw'Imana azanira abantu umugisha aho ageze hose abifuriza ukuri. Umunsi umwe njye ubwanjye nagiye muri gereza hano warangije gusoma ijambo ry'Imana. Yego hanyuma nkimara kugerayo muri iyo gereza ndimo ndasoza banzuri soza. Yego iyo gereza yarifungiwemo abantu bakoze ibyaha bitandukanye ntangira kubabwira imbaraga z'ijambo ry'Imana n'impinduka ritanga kubaryemeye. Nuko abihanye barasenga dusaba umwuka wera n'ubwere bw'Imana amasengesho yarangiye bose buzuye ibyishimo n'imbaraga. None niba buzuye ibyishimo n'imbaraga ari abanyabyaha bari muri iyo nzu y'imbohe uyu munsi utangiye gushaka Imana n'ubwere bwayo ni icyo kibazo cyazagushyira hasi. Aha ni ugukoresha ubwenge. Abantu benshi barasenga ntibasubizwe kuko amasengesho yabo yuzuye ukwikunda gukomeye cyane kwihugiraho bati mana mpa mpa. Nuko rero niba ibyo usaba nta na kimwe byazanira ikuzo ku cyubahiro cy'Imana n'ubwere bw'Imana mu bantu wibagirwa imigisha y'Imana byaba byiza ukajya mu bapfumu abarozi kuko bo ibyo batanga ntabwo bita kukwikunda no kwihugiraho kuba mu muntu cyangwa se kuba mu bantu. Mu yandi magambo icyo navuga kinakomeye mu buzima buri abakristo iyo basenga umukristo akubwira yuko nta nkuba ishobora gukubita burende. Nta nkuba ishobora gukubita burende uko byagenda kose wakumva ibindi bintu ngo byakubiswe n'iki sukuba ko ariko bijyanye n'uburemere bwayo n'igikorwa cyayo so nkuvuga ngo burende rero ndimo mvuga n'iki ntabwo ari ingiyi yo kujyana ku rugamba ngo abantu barwane n'amasasu cyangwa se n'ibindi. Burende yawe ni amasengesho. Iyo nkuba mvuga idakubita burende ni Satani kuko Satani iyo yumvise imirindi y'amasengesho yawe Satani arushaho kugira ubwoba arushaho guhunga. So, urebye iryo jambo abantu duharanire yuko ibyo turimo tubiba ibyo wowe ubiba naba ndi hano mu kigano cya sport naba ndi mu bindi mu zindi nshingano naba wenda ndi mu buzima bwanjye busanzwe naba ndi mu biki ndi mu biki icyo uri mu biba nicyo uzasarura. Asante sana nakoze cyane nako kantu nashakaga gushyiraho byibura abantu cyane ngira ngo abantu reka always tuzadufata iminota itatu
twiragize imana ngirango iri ni ijambo ry'imana turaryakiriye turaryakiriye ariko abantu mbasabe bajye gusoma mu barewe umutwe wa 27 umurongo wa 32 havuga ngo kimwe mwicumi cyo mu masho yose cyangwa imikumbi yose muzinyura munsi y'inkoni bazibarisha zose imwe mwicumi ije iba iyera y'Uwiteka gutanga kimwe mwicumi ni ngombwa kuba Kristo tubigira ihame ku buzima bwacu kandi tubikore neza kuko ari n'umugisha ariko gutanga kimwe cy'icumi mu buryo buri kiriya uzibuka ko ari uribuka ko ari umukozi w'Imana ukurikiranwe kwambura aba Kristo amaturo ngewe sinemera ko yabambuye kuko ntawe yakoze mu mufuka barayamuhaye nose azabahata okay sawa nibyo nagira ngo nkubaze urakoze cyane muvandi urakoze cyane nibura iryo jambo nangere iranyubatse so reka twikomereze n'amakuru yacu avugwa mu mikino tugeze ku isaha 11 n'iminota 34 saa 12 zuzuye turamamaze yego hanyuma ubwo tugiye kubabwira amakuru tuhabateguriye nkuko twababwiye tugiye guhera mu ikipe y'igihugu amavubi ariko waheri nyagatare nyagawahite se ariko reka duhere mu amavubi yamaze kubona umutoza mushya duhere mu mavubi ikipe y'igihugu amavubi ku munsi w'ejo murabyuka ko twabiganiriyeho ese iyi kipe izakira Le Warriors first of all ngo ambaye ishati nziza ah merci beaucoup oita Dani imana turamitende ngo Dani ariko nzamubwira tubone fresh none turakumva ati gira uwo mu papa ko yambaye ishati nziza mabwira uti nzakugurira rwose agakombe keza ka top ni ese twajya gusura Dani tuvuye hano ko atari kure oya hari izindi gahunda mfite uyu munsi ahubwo twazamusura ejo ejo twabipanga ejo Dani tukamusura ndabyo ndajya muri gym ubwo tunaguha rendezvous Dani ejo tuzagusura tukivana mu kiganiro ariko niba adatuye kure ntabwo ari kure ubwo niba atuye kure nazamusura kandi mwana kure habi inshutere eh nta nakure habi inshuti so hanyuma imuhunga ejo twakubitanira mu bindi atakiri hano inyuma kuri izi kamera asanga ejo ati kamanze yonyagirirwa ku muhanda kandi mfite imodoka kandi yemo kavurima ko nyambona ibintu by'ikoranabuhanga kavurima ha uburyo umuntu avuga ibintu ari wane eh ntari amahoro mbese ubona se ega wenda kwemera so hanyuma rero anasanga uwo umudage kugeza ubu ni umudage wamaze guhabwa ikipe national ni ikipe y'igihugu amavubi ku munsi w'ejo abadukurikiye ngira ngo muribuka ko twababwiraga ko kugeza ubu abantu bose bari mu gihirahiro ese the Warriors ikipe ya Zimbabwe izaza i Kigali gukina n'amavubi atagira umutoza nta squad bimeze bite ariko wagira ngo batwumvishe bahise bashyira ahagaragara umutoza none bagira ngo batwumvise ejo twa turimo tubigarukaho eh turabaga tuti se mwakabyaranwe ntitwabigarukaga aya mavu ejo twabigarutse dufata umwanya rwose cyane rwose twabaje nk'iminota igera kuri 7 cyangwa 8 tuti se aya mavubi nta mutoza afite ntabwo tuzi ngo amavubi azahamagarwa ryari ntabwo tuzi ngo abakinnyi amavubi azahamagara n'abadaba tutese ikibazo kiri muri minisiteri ya siporo ese ikibazo kiri muri federasiyo kuko ni inzego zombi zifatikanya ariko uruhare runini cyane mu rwa minisiteri kuko nishinzwe ikipe y'igihugu federasiyo irazana yego ikungana nubwo atari minisiteri itangaza ngo uyu niwe mutoza w'igihugu byose bica muri federasiyo ariko byibura uyu munsi navuga nti ni byiza ko federasiyo na minisiteri bumvise neza ko abanyarwanda bari mu gihirahiro cyo kuba hatari umutoza nibyo byaravuzwe bati umutoza amaze iminsi i Kigali n'ibiki byaje ngo ngwara oya ngo yaracumbitse no muri ya hoteli yo mu Kiyovu yitwa Parkin reka da yes niwe yaracumbitse herege ibindi byabanyarwanda emara ry'ifiriti n'inkoko bagenzi bacu barabimbwiraga nkagira ngo ni bura donc amaze igihe i Kigali presque moi urumva so rero kuba uyu mutoza yamaze kuboneka ngewe ndabyita ko ari na mata abyaye mavuta na mata abyaye mavuta ariko kugeza kure iri no reste que 14 jours ariko genda bivuga mu gifaransa kubera ko iri no reste que 14 jours hasigaye iminsi 14 ngo twakire the Warriors ahubwo ndakeka the Warriors yamaze no guhamagara abakinnyi ngira ngo ana scoring Gustave nabashyireho ariko tunajyana abashyireho tunabanyuramo shyireho abakinnyi The Warriors yamaze guhamagara abakinnyi ikipe y'igihugu urere ikipe y'igihugu tuzakina twebwe mu gihe Minispor na Federation bakizeho uyu muzamu nako uyu muyutoza w'umudage Spitra si Spitras yego
The Warriors ikipe y'igihugu ya Zimbabwe izaza gukina i Kigali tariki 15 yamaze guhamagara urutonde rw'abakinnyi izifashisha Gustave na dufashe shireho Warriors provisional squad. Yes, Warriors provisional. Bagomba gukina na turyende tubyoze tubisasana tubirangirize ibintu tubirangize kwereko aya mavubi yakomeje guteza ikintu cyitwa ikidodo. Hey mutoza rwose eh? Yakomeje guteza ikintu cyitwa ikidodo. Uziko Zimbabwe? Zimbabwe ifite abakinnyi bakina karukina muri Apollonia Masoro. Nawe se ubona ukina muri Liverpool. Ngaho we, woya no mu Butaliyani se muri Udinese. Barahari. Barahari cyane. Na Isaac Mabaya muri Liverpool. Gise Tivonge rushashe. Urumva? Akina muri Lille. Gisaba ariko nadukira urwo rutonde. Urumva? Dore nguru. Ngurwo rutonde ikipe y'igihugu cya Zimbabwe The Warriors. Iyo kiza hagaragara izifashisha mu kinzi zahuramo n'amavubi tariki 15 mu gushaka itike yo kujya mu gikombe cy'isi cya 2026. Yahamagaye abazamu bane barimo Donovan Bernard akiri ikipe ya Chicken Inn. Yahamagaye Washington Arubi akiri ikipe ya Super Sport United muri Afurika y'Epfo. Ahamagara Martin Mapisa akiri ikipe ya Football Club Malaga City. Ahamagara Marre Tavaziva akina ikipe ya Brentford mu gihugu cy'Ubwongereza. Aba defenseur yahamagaye Tendai Dalikwa akina ikipe ya Apollon Limassol. Ahamagara Andrew Mbeba akina ikipe ya Highlands. Highlanders niyo muri Zimbabwe. Ahamagara uwitwa Peter Muduwa akina ikipe ya Highlanders. Ahamagara Frank Makalate akina ikipe ya Dynamos. Ahamagara Teenage Hadebe akina ikipe ya Houston Dynamo. Ahamagara Munashe Garananga Garananga akina ikipe ya Sheriff Tiraspol. Iyi kipe iri mu mikino ya Europa. Ya Europa? Eh. Eh. Europa ze? Iri mu mikino ya Europa. Yahamagaye uwo witwa Brenda Nicoroway akina ikipe ya Plymouth Argo yo muri Championship. Yego. Ni Championship. Oya, ni muri Ligue. Ahamagara Ligue Angira. Jordan Zemura akina ikipe ya Ligue mu kiciro cya gatatu. Butaliyani uyu nguyu. Ahamagara Tivonge Rushesha akina ikipe ya Reading mu Bwongereza. Reading ikina muri Championship. Abakina hagati mu kibuga yamagaye Brian Banda FC Platinum yo muri Zimbabwe. Marshall Munetsi. Ni Munetsi. Stade Doren. Lemzi yo mu Bufaransa. Muri Ligue 1. Ariko bahita ifiza. Andi Rinomota. Rebu yu Andi Rinomota. Ikipe ya Cardiff. Cardiff City. Mu Bwongereza. Marivelas na Kamba Rutoni Town. Mu Bwongereza. Championship. Hanyuma Gerard Takwala akina Radio Yiwabo muri Zimbabwe. Isaac Mabaya Liverpool. Mu Bwongereza. Tanaka Shandirwa akina ikipe ya Dynamos. Yo muri Zimbabwe. Abataka rero sasa. Yahamagaye Obriel Chilinda akina ikipe ya Bulawayo Chief. Prince Duba Azamu yo muri Tanzania. Tanzania. Tinotenda Kadewere. Rio yo mu Faransa. Admiro Musakwa akina ikipe ya Exeter City. Yo mu Bwongereza ikiciro cya Walter Musona akina ikipe ya FC Platinum. Muri Zimbabwe. Terence Jukamanja. Jukamanja akina ikipe ya Super Sport United muri Afrika y'Epfo. Leo Chiwome akina ikipe ya Wolverhampton Wanderers mu Bwongereza. Premier League ikiciro cya mbere. Tawanda Maskwanis A. Leicester City muri Championship ikiciro cya kabiri. Naho muvandimwe. Ngiyo ikipe y'igihugu ya Zimbabwe The Warriors. Ngiyo ikipe yitezwe izakina n'amavubi. I Kigali mu Rwagasabo gukina n'amavubi yabonye umutoza ubutuvugana kuri iki gicamunsi. Ataranahamagara. Ntabwo arahamagara. Ubwo arategereza kugira press conference. Ngaho mbwire ngo njyewe uru ni urucabano Zimbabwe izadutsinda. Zimbabwe yane izadutsinda. Zimbabwe izadutsinda. Kuri kumana rwose. So numvaga Zimbabwe idakomeye. Zimbabwe. Zimbabwe niba hari ikipe ikomeye ni Zimbabwe yo kwitondera. So impamvu rero impamvu tubanje uru rutonde nuko nubundi amavubi yashyizeho umutoza na Ferwafa na Minispor bashyizeho umutoza. Impamvu turushyizeho ni ukugira ngo tubereke ikipe agiye guhura nayo. Agiye guhura nayo. Gustave nadusubirizeho uriya mutoza sasa. Yitwa Thorsten Frank Spitra. Ni umudaje yavutse mu mwaka w'1962. Amenyere gutoza ikipe y'igihugu y'abato. Akaba yarakunze cyane gukora akazi kajyanye no kuba umuyobozi wa tekinike muri federasiyo z'umupira w'amaguru mu bihugu bitandukanye birimo no muri Afurika. Thorsten Frank Spitra niwe mutoza mushya kugeza ubu amavubi. Akantu gatoya nyemera nongera aka kantu. Cyane. Mu nshuro zose Zimbabwe imaze guhura n'u Rwanda. 2009. Yego. Zimbabwe yatsinze
bibiri n'icyenda Amavubi yatsinze Zimbabwe ibitego 4 kuri 1. Match yabereye he? Match yari yabereye mu Rwanda niho yabereye. Bibiri n'icyenda. Yego. Muri biggest aggregate. Bibiri n'icyenda. Ku itariki 12 z'ukwa 8. Wewe icyo gihe twari u Rwanda rwari rufite abakinnyi. Eh. Icyo gihe n'ukuvuga ngo ahantu Zimbabwe izi gutsinda Amavubi. Icyo gihe ba Olivier Karekezi niwe wakinaga mu Mavubi. Eh. N'ukuvuga ngo ahantu Zimbabwe izi gutsinda Amavubi ni 2005 ku itariki 9 z'ukwezi kwa 4. Zimbabwe yatsinze Amavubi ibitego 3 kuri 1. Ariko se Anasa wende uretse kureba iyo ayo mateka uba urebye uru rutonde nawe rukurinde ukareba n'uburyo Amavubi ahagaze urabona Amavubi yashu naho ntabwo Amavubi azapfa gushunaho n'abantu baravuga ngo muri football ngo soka ni soka ngo mpira unadundika ngo mpira uridunda mpira baradunda ariko mpira nago widunda utawudunze ariko mwa bantu mwereka mbabwiri nk'abanyarwanda mwe ntabwo ari ukubaca intege cyangwa se wenda n'ibindi bindi nibyo dukwiye gushyigikira ikipe yacu y'igwa mvu oya tugomba kwishyigikira kuko ni yacu ariko abakinnyi dufite yego birashoboka ko bahangara kandi bakanatsinda Zimbabwe mu buryo bumwe birashoboka ariko tugendeye kuri provisional squad Zimbabwe yamagaye biraguye ko twafungura udushomi tw'inkweto za Zimbabwe wenda ibyo wenda turabigarukaho reka dukwikomereze uyu mudage Torsten Frank Spitra niwe kugeza ubu impamvu ngo yatinze gutangazwa ngo nukubera ngo gutinda kwemeranya ku mushahara agomba kuzajya ahembwa aho byavugwaga ko ngo yifuzaga umushahara ungana n'ibihumbi 60 by'idolari buri kwezi aho anye 60 60 by'idolari miliyoni 60 zirenga 60 gusa ngo ibiganiro byarangiye bumvikanye umushahara usaga miliyoni 12 z'amafaranga y'u Rwanda eh ku kwezi hariyo ni Ferwafa yigeze gira umutoza arengeje amafaranga barahari rega nawe ari Ferwafa ihemba ni ministeri ni ministeri buryo igiye n'umushahara nubwo na Ferwafa wende bifitemo akaboko ariko buriya Ferwafa na ministeri bagiye hariya ku meza amatanda ni 12 by'idolari eh sayos uti ni muntu ki rero Torsten eh Torsten Frank Spitra ntabigo afite cyane nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru gusa yatangiye gutoza mu makipe y'abakiri bato aho yabaye umutoza wungirije w'ikipe y'igihugu y'Ubudage wabatarengeje imyaka 16 muri igihe mu 1998 ni zamani 99 yabaye umutoza w'ikipe y'igihugu ya Nepal muri uwo mwaka gusa Nepal sira kumenya muri football Nepal nta mateka ya Nepal kuva 2003 kugera 2005 yabaye umuyobozi wa technique w'igihugu cya Yemen ako kazi kandi yagakoze muri Sierra Leone muri 2005 ndetse na Mozambique hagati ya 2011 na 2011 kuva mu mwaka wa 2000 uyu mutoza yatozaga ikipe yitwa Tus Horuzikachan ibarizwa mu cyiciro cya 5 mu Budage yitwa Landesliga Bayern Sadot aho iyi kipe kugeza ubu mu mikino 16 imaze gukina iri ku mwanya wa 17 mu makipe 18 yego uyu mutoza ntabigo afite mu gutoza ntabigwi pe Anasa ntabigwi ntabigwi pe oya ntabigwi ntabigwi afite kubera ko gusa wenda nk'akazi yakoze ka directeur technique muri Sierra Leone na Mozambique 2009 na 2011 n'icyo asa directeur technique buriya ariko buriya baya directeur technique bah safa ariko ntabwo nta uyu ntago arusha uyu wagiye ariko mbona muri weekend ntago amurusha ntacyo amurusha ha handi hakurya ari mwese urabona nta nta kintu kirimo anga ho na weekend ariko rero reka nkubwira na sa iyi weekend ko ndebe bihari simatira none se ubwo ngo gasogiza abayagiye ingoma APR zaba yagiye ingoma gukina na Muhazi United. Rayon Sports zacekerana na Mukura. No. Falale. Ubese. Akira muvandi. Ibyo tuzabigarukaho ariko ku munsi w'ejo. Nuko ngo rero ikipe y'igihugu nubwo ibonye umutoza mushya nge ndabona ntabigo afite. Oya ntabigwi umutoza afite gusa ikiza nuko ashobora kuba afite nyine yabaye directeur technique muri Sierra Leone na Mozambique na Yemen na Nepal ikiza nuko mbona yahawe abatoza bashoboye
yahawe abatoza bashobora kuko ni Jimmy Mulisa n'ubundi na Seninga yose Seninga wabamwungirije n'abatoza bazi neza cyane iki kintu federation na minisport bakoze ni sawa n'abatoza bazi neza ikipe y'igihugu kuko abana batoza bamenyeranye n'abakinnyi b'ikipe banayibamo reka mvuge yuko banayibamo banayibamo so narero kuvuga ngo kandi n'ikindi naba batoza bahaye uyu kumwungiriza amakipe bafite batoza amakarabu bafite batoza donc ni ikipe y'igihugu bagomba kugumamo nta kujarajara nta kujarajara yego icyo umuntu yavuga rero icyo rero ubwo reka dutegereze urutonde rw'agateganyo rw'agateganyo ruzakina na The Warriors kuko wabonye The Warriors bo barusohoye The Warriors bo bahamagaye hakiri kare baravuga amavubi ni yasigaye reka twebwe ibintu tubyikureho hakiri kare urutonde turushyire ahagaragara ruboneke tuzarushyira ahagaragara ruko barushyize ahagaragara kuko turushyize ahagaragara twaba twarushyiragaragara tutarufite si nibyo byose se hanyuma tuve mu mavubi turabagenerwa bikorwa turabagenerwa n'undi Nastasi tuve mu mavubi duhite twerekeza muri Sunrise kuri juru ya 10 zahura na AS Kigali yego Nyagatare Sunrise nyuma yo gutandukana n'umutoza Muhire Hassan kuri ubu yamaze guhabwa undi mutoza ubita Jackson Mayanja nubundi arayimenyereye yarayitoje nibyo nubundi uyu mutoza Jackson Mayanja yigeze yitoza se ariko gista Jackson Mayanja yigeze yitoza Sunrise akada namu umuganda watoje Sunrise nini undi muganda ariko utari Jackson Mayanja kuko uyu Mayanja yatoje KCCU atoza Vipers nakipe mu Rwanda yigeze atoza kada atoza Uganda Revenue yo muri Uganda atoza ekipe ya Kagera Sugar yo muri Tanzania ngayo ma ekipe yatoje na ubwo ndibeshya I'm sorry ubwo ndi yo me excuse for kuko numvaga yarayitoje kuko uyu Mayanja arasanga Mike Mutebi wabaye umutoza wungirije muri AS Kigali we none umutoza watoje Sunrise w'umunyamahanga ni nde di rekanze murebe neza kuko arahari nubundi wakubitaga amakipe kaka eh nange ndamwibuka ubwo niwe nabinyitiranije hanyuma Jackson Mayanja rero ni uyu muganda akaba yarakiriye amakipe y'igihugu ya Uganda mu mupira w'amaguru yagizwe umutoza w'ikipe ya Sunrise akaba aje asimbura Hassan Muhire watandukanye ni ikipe tariki 26 kwakira kuri nyuma y'umunsi wa 8 wa shampiyona ubwo yaramaze gutsindwa na Lyon bitatu kubusa uyu mugabo si mushya mu mupira w'amaguru mu Rwanda kuko yaherukaga mu mwaka w'imikino wa 2022-2023 ubwo yari yungirije mwene wabo Mike Mutebi mu ikipe ya Sanela ya AS Kigali niho namwibukaga yari yungirije mu Mike Mutebi muri AS Kigali ariko bakaza kwirukanwa aho mu mikino 13 ya shampiyona batoje batsinze n'imikino itatu batsinzwe itatu banganyirindwi ibyo AS Kigali yihanganiye maze ihitamo kubirukana iha akazi umutoza w'umunyarwanda ukirimo no kuyitoza kugeza umagingwa ya ubita Kasambongo Andre Jackson Mayanja afite imyaka 54 akaba yaramaze iminsi nta kazi afite nyuma yo gutandukana n'ikipe ya KCCA yo mu cyiciro cya mbere muri Uganda kwa banyabu na basebu yo mutoza Seninga Innocent yaje asimbura Mayanja kandi mu ntangiriro z'uyu mwaka nibwo yaramukijwe ikipe y'igihugu ya Uganda y'abato batarangije imyaka 20 yanitabiriye igikombe cya Afurika cyabereye mu gihugu cya Misiri kwa Moses Basena aha Basena Moses Moses Basena eh Moses ahubwo Moses Basena wese umugande se Moses Basena no umugande eh niwe watoje Sunrise ya Messi Moses Basena hanyuma Mayanja akaba asanze Sunrise ku mwanya wa nyuma n'amanota 6 mu mikino 9 imaze gukina afite akazi gakomeye ko kuyirokora pe ko kuyirokora ngo hati tisanga yongeye kumanuka nkuko byayibayeho mu myaka 2 ishize Jackson Mayanja azakurikizaho umukino afitanye na AS Kigali yamwirukanye umukino uteganyijwe tariki 5 Gushyingo mbere yuko akina umukino w'ikirarane ikipe ya ye ifitanye na APR FC mu karere ka Nyagawai rwose si byo se ibindi tuzagenda tubigarukaho nibyo bya ikipe ya Sunrise ariko dusasamba wa ibyo azatangaza namara kugera ku butaka bw'u Rwanda kuko kugeza ubu njyewe mvugana na mugenzi wacu wo kuri Arabiye Olivier tuyishimira ambwiye ko Mayanja ari muri Uganda kugeza ubu ariko mu cyumweru gishize ari Nyagatare se kuva Uganda se ni minota ingana kugera
ari Kampala ntago mbizi ni ariko ari Uganda ariko ari Kampala urumva umuntu watoje ikipe Kampala tunje ya bari Sofia se cyangwa Zambara ya bari cyane bati ari Kampala ari Kampala ako Kampala tunje gatare ntago ari kure Jackson Mayanja wo yarumva niba teja baganira online ndetse no kumurongo wa telefone ari kurumva ikigaragara nuko byamaze kumvikana akoze ko mero gushaka kujya impande zombi zumvikanye ko agomba gutoza ikipe sanira komero gushaka kujya kwigutoza byaragiye oya ni mwaka uta mwaka uta 2024 gutangira no n'impinduka mwaka uta cyane rwose ndashaka no kuzajya muri federation nkabaza how bigenda bite uzukunda nabo basaba kuba baratsinza amasomo abiri muri kaminuza Kumbi kaminuza nigeze niga siporo se ubuse ariko se ni ngombwa ngo umuntu ajye mu butoza ari siporo oya je ne pense pas none se wenda what is the sport byaba rakarusha byaba rakarusha abantu batoza nka ba sustene na mashami vense buriya bo bize sport bize sport ariko se abantu ugiye kureba kwisi nombre majority y'abantu bari mu mirimo itandukanye bari mu byo bize none se reka nkwereke Jose Mourinho se umutoza wa AS Roma yego ibi bafite muri champion nuzi champion Jose Mourinho ziko tiyaza akina n'umupira w'amaguru ntawe yakiriye none se se umutoza w'umuhanga Kuretse bakunda kubona mu karita tukura gusa niyo kibazo. Nabashyira mu mutwe ariko igihe kiba kigeze. Jose Mourinho ntajya avugirwamo. Aho bangiye mu batoza hundi. Kuri Jose Mourinho ndamwemera wenda Guardiola. Ariko Jose Mourinho nta discipline agira. Nubwo mukunda. Hari umuntu umwe mu bo twigeze gukorana arangije arambwira ngo ngiye we njya gutanga akazi sindebe ibiri mu mpapuro. Nge ntabwo ndebe ibiri mu mpapuro. Umusaruro. Ngiye ndeba niba koko umuntu ibintu ngiye kumuha bishoboye. Ibiri muri mu mpapuro byaba ari bizima byaba atari bizima jyewe ntabwo mbire yego nabyo wenda hari giye bireba ariko buriya ugafite performance nicyo kintu cyambere atugafite sava atari kubundi niba kubeshya none se nge ninjye kureba ngo mubiri mu mpapuro kuki ntaye rwa rupapuro rwawe akazi akabarowe mpakazi niko anasa niko ya twabiye tubireke twaze tugaruka kuri Jackson Mayanja uyu mutozo urabona ataje gutoza ikipe iri mu bihe bibi Mayanja aje gufata ikipe iri mu bihe bibi kandi ntekereza ko noneho match ebyiri za mbere noneho agiye no guhura n'ikipe ariko agiye guhura n'ikipe amenyereye ya AS Kigali ko yayitoje nk'umwungiriza ari yungirije mu tebe yayitoje nk'umwungiriza ariko uyu munsi afite ikipe ijagajega eske ikibazo Sunrise ifite ni umutoza cyangwa ikibazo ifite ni abakinnyi none se niba ari umutoza match yakurikiye bamaze kwirukana mu hiro ya Sunrise baratsinze wenda ubwo bazanye Mayanja basinzwe se reka dutegeze tubatsinzwe na Muhazi United ndetse ku bibiri se kuri kimwe ni bafatirane ya AS Kigali kuko ariko se kuba kimenye ive yaravunitse nta wundi muzamu bafite kibazo si umuzamu AS Kigali ihagaze se mbere yuko kimenye avunika nayo ntabwo iri mu bihe byiza hari ubwo iri mu bihe byiza ntabwo kimenye kuba atarimo atari muri squad ya AS Kigali nta sosi nta bugari buryo ubugari umuntu agurisha isosi aburisha ibishyimbo kandi bari ni aburisha ibishyimbo se cyangwa agasoba buryo umuntu urisha ubugari ibishyimbo biba byamuyobeye oya haraba bikunda ubugari burishwe isosi haraba bikunda ubugari burishwe isosi ndabwo rwose wateka ubugari ukajya kuyirisha kuburisha ibishyimbo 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 umubaga umubaga w'ibishyimbo dushimbura duteka neza ugashyiramo utunyanya ugashyiramo ikirungo cya sant tugahumura neza kabisa ku buryo ukoze ariko akaba ari agasosi noneho rero bikaba ari akarusho rero akaba ari agasosi bikaba ari akarusho rero ukaba uteze wakaranze udushimbo twari dufite n'utuminino twatwo ku ruhande ariko tuba ari udusosi nyine nyine nta sosi nta bugari nta sosi nta bugari nta Sunrise nta AS Kigali yego ariko bravo nibura dimo ya wenda tutegereze ko Jackson Mayanja hari icyo agiye guhindura muri Sunrise yaba performance yaba umwuka mu bakinnyi yaba n'ibiki byose ngira ngo Hassan Muhire wumvaga ko yatubwiraga ati ngiwe abakinnyi banjye barakina ariko yagera imbere y'izamu reka da yatera penalty akayihusha urumva twizere ko batazongera guhusha za penalty batozwa na Jackson Mayanja so tuve muri Sunrise tunyarukire gato mu mikino y'umunsi wa 10 wa shampiyona bisabe wakamucometse umunsi wa 10 wa shampiyona ariko tuvuge kuri uyu wa Gasogi na Etoile de l'Est ku cyumweru yego ni ikipe igiye kwakira Gasogi n'ubundi yarigeze kuyitsinda ariko se nasta cyo giye gukorera ikibungo icyo giye ni wakorera ikibungo warayirebye imatch
ya gasogi se igihe twa Rodoresi yatsindaga gasogi sise no kugiye yuko gasogi yari yazanye ntari igipupe nako unuza ingo y'igipupe yitsinze igitego kimwe ku kimwe ku buso yari yirushaga ye uko byagenda kose kipe gutsinda kurusha kandi yari yishaka erega twara cyari yari ikomeye uzibye ubu ngubu nabwo yari yatangiye nabi uzibye ubu ngubu nabwo bona yatangiye nabi ariko ntabwo twa Rodoreste bure ntabwo twa Rodoreste ntabwo ari kipe mbere n'ubushize nabigarutse ndavuga nti twa Rodoreste ntabwo ari kipe mbere nta nubwo igira abakinnyi babi ejo bundi sita ikina na Kiyovu Sports babonye idatangira ihaga kahereza igitego cya mbere cyatsinze na Rwema Amza Kibaba ntabwo ari kipe ahubwo uburyo ikipe iyobowe n'uburyo ikipe ifashwemo n'uburyo ikipe ibayeho ibyo ngibyo nibyo bishobora gutuma haboneka rezilita nziza cyangwa se rezilita mbi ariko ibyo bibaye bidahari ikipe ikabizi ko ibayeho neza nta kibazo jyewe n'uyu munsi ndacyaduta kuhana ikipe iba oya duton ariko noneho wenda SK na turebe wenda ikipe ya Etoile d'Orese kuba yarirukanye abatoza yaratandukanye n'abatoza rega no kubirukana nuko bavuga ngo baseje amasezerano ariko yarabirukanye ikibazo cyari abatoza Etoile d'Orese umusaruro ngene umusaruro muke muri Etoile d'Orese waturukaga ku mutoza Nshimiyimana Maurice Bitamaso waturukaga kuri Sona Juin Karimu Kamanzi bazina umusaruro mukeya uri muri administration ya ekipe ntabwo nemera yuko uri mu batoza kuko uyu munsi nundi mutoza bashobora kusa none se administration ya ekipe ni itoza ikipe si itoza ariko nibyo navuze mu buryo ikipe ifatwa buryo ikipe ibayeho buryo abo bakiri bakurikiranwa sibyo none se umutoza yego nibyo yamuhaye ikipe ariko kuba uyu munsi wa none umuntu yakubwira ngo nkuhaye ibiryo ariko ntabwo inkwi zo kubiteka kandi ntazo ufite sintekereza yuko yaza kukuba Beken niwe wabivugaga neza ntabwo ushobora kuza kubaza umugore ngo inyama wamusigiye intoryi cyangwa wamusigiye ibishyimbo n'use waruzi ko ari bazikuri he ntabwo mbona ko ikibazo ari abatoza ba ekipe ya Etoile d'Orese ahubwo ikibazo n'uburyo ikipe ifashwe none se abatoza bose aho banyuze ama ekipe banyuzemo ntabwo byibura bashije gutanga umusaruro none se umunsi ufashe abakinnyi Etoile d'Orese ifite ukabashyira ku munzani ni abakinnyi babi kandi bamwe baguze ari abakinnyi b'abanyamahanga bayihenze uyu munsi biramahire yuko tuvuga tuti akarere ka Kirehe hari ingengo y'imari gakoraho mu bijyanye na siporo sibyo Ngoma nayo ubwayo hari ibyitanga mu bijyanye na siporo ariya ni ya match wayibonye ni ya match noneho cyagisamaga nakubwiraga urumva noneho rero ufashe ibyo bintu byombi ayo mafaranga yose ahari anatangwa ibyo by'ubwabyo ni bituma ya ekipe none se dufata urugero i Kamarade atoze Etoile d'Orese ntabwo ari ekipe mbi ariko Etoile d'Orese bayihaye Kamarade hariya Kamarade baratoze iyi Kamarade se ari ekipe afite ase why not nubwo batandukanye yagaruka akayitoza ariko on ku ruhande rwanjye ngewe icyo mbona nuko ekipe ya Etoile d'Orese ikwiye guhabwa umutoza urumva umutoza uyimenyereye nka Kamarade harundi se twashyiramo ese umutoza uyimenyereye harya Kamarade ntiyabonye ibyangombwa yarabibonye Kamarade yarabibonye umutoza nka Kamarade iyi kipe arayizi ikindi amenyeranye na buriya buyobozi bw'iyi kipe ikindi hari ikibungo arahamenyereye n'umuntu uhamenyereye cyane ku buryo mudu y'ikipe yayisubiza uko yahoze bitize hari umuvandimwe twaze tuvuga ngo iyi kipe wayiha Kayiranga Batiste aravuga ati byose ni hahandi Batiste se nase Batiste ntuzaze guhangana n'imiro hiri hari Kayiranga Batiste nawe burya amenyereye muri kariya gace Batiste kuba yaba amenyereye muri aka gace ariko hari urwego rw'umutoza ruba rutagomba kuza kugayikira ku ma ekipe nk'aya batazi icyo ashaka n'icyo gukora mu kibuga bitise bayishakira umunyamahanga nka Sanirayizi ibyikoze ni wowe uzi uvuga ati batangaza umutoza kandi batamusinyishije bavugana n'umutoza bagahita babitanga babishyira hanze ariko ngira ngo Eliya Byukusenye nka SG w'ikipe ejo turashaka kumutumira tukaganira ese iyi jurune ya 10 mwayiteguye mute iteguye ite imeze ite ese Anasta waretse tukamamaza tukaza tugaruka duhera muri kipe inamba mu rugamba yahamagaye nayo urutonde rw'abakinnyi bayo kuko de wari yaza kwayibuka inamba mu rugamba
Amamara intamba mu rugamba ni intamba se cyane intamba intamba nye yego eh indirimbo y'intamba abantu mwese dukurikiye muri ahantu bita ako karimbo k'intamba zangozi mukamenge turabakengurukiye abantu muri cyankuzo abantu bari zamakamba muri kanyosha muri kanyosha de eh abantu muri mu bwiza abantu bari mu bwiza hariya ibujumbura eh bujumbura bije bije abantu muri makamba ariko dukeneye kurya ku mikeke di so ngiza mikeke reka twamamaze imikeke uzi ni ndubu reka twamamariza badutumye turaza tugaruka sibyo ariko bwo Gustave zo no kudushagira karimbo k'intamba mu rugamba agashireho eh nta kibazo gateje eh ariko nyuma yo kwamamaza nyuma yo kwamamaza sawa sawa Betutu. Kame manja. Ndakubaza amatara arimo hana rihe. Amata. Ah, ubu bebe no waya moye ta. Bebe aya moye kandi arasinze. Bebe na kona moye na wose ka yafungura fije. Ndakubwiza hadi pe. Baba ya moye kumaje ka unina nyiro mwana. Muganga yamutegetse kunkura ku mata ati umwana mata yamutera ikibato kumva icyo gihe niba nkubeshya fizisa nta mata ntegeze nkoza mu kanwa ujya wahereye ubura na aba yana karakaraka aya ni amata araryoshye amata pe aza mama mbe amata yitwa gute yitwa top milk ariko rero si ngombwa kuyiba yafunguye yamu anyway Top milk na amata y'inka yuje ubuziranenge akababereye abakuru n'abatoya aboneka muri supermarket no muri butike zose mu gihugu Dori banga ryo kwambara ukaberwa Lily Joe Collection Made in Rwanda ni iduka ry'imyenda riguha kwambara ukaberwa umwihariko wacu akaba ari ukubambika imyenda ya Made in Rwanda ya mbere myiza kandi ku giciro utasanga handi tubafitiye amashati meza cyane ya Made in Rwanda ipantaro nziza cyane imikenyero myiza imyenda y'abadamu iherekejwe n'imirimbo y'amoko atandukanye tubafitiye amakoti ya costume ndetse n'indi myenda wakwifuza turayigukorera umwihariko wacu nuko dufite atelier ikorerwamo imyenda yose waba wifuza ikavamo ijya mu iduka aho uyisanga ikeye ku buryo uhita uyambara tubafitiye n'abakozi b'abanyamwuga mu kubambika neza kandi bakabagezaho imyambaro mwaba muri hose mu gihugu dukorera Kigali Remera mu gisimenti hafi na Bahamas ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri izi nimero za telefoni zikurikira 0783 633 292 292 Muri ibi bihe by'ibiruhuko ku banyeshuri Didos yabazaniye Special Didos Boosting Your Talent. Iki ni igihe cyiza cyo kugaragaza impano z'agatangaza wibitseho. Muri Didos Boosting Your Talent ntucikwe kuko twabashyiriye ibihembo binyuranye birimo amafaranga menshi n'ibindi bishimishije. Didos Boosting Your Talent turahari kandi twiyemeje guteza imbere impano zanyu. Umuterankunga mukuru ni Top Milk. Didos Eat and Win. Abashu mwambwira gakoresho bakoresha iyo bapima ubushyuhe bw'umuntu urwaye Of course ni thermometer Ngaho noneho nimumbwire Bangkok baturi imbere w'amasanga Avoka timbe ya masata. Hani, uko kwesha abana homwa no kwa igikombe. Ubu mu byo kunywa byose biri ku isoko, igisubizo ni ji yasaneye mu gakombe. Ji yasaneye mu gakombe, habi imwe mberetse ni ya pome zose na amafaranga 300 gusa. Nitwa Anita Pendo. Umushyusha rugambo kazi. Benshi mumbaza imbaraga nkoresha aho nzikura ntabwo nkwisembuye
Oya. Ariko horesh amajani asant tangawizi. Ayo ni amajani arimo tangawizi akabamo n'umucyayi cyane. Amajani asanti tangawizi ti araryoshye cyayi bundi bushya haba mu mata cyangwa se ni mukaru asanti tangawizi ti yibitse mu buryohe amajani asanti tangawizi ti urasanga muri supermarket na boutique bikwegereye. Turashize papa Sam. Mama so, nukuri nawe urubanza rwa gutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante. Wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka ni havura mu kirungo asante. Kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mabutika atandukanye. Ikirungo asante ni ndirimbo iyo ni ndirimbo y'ikipe y'igihugu y'u Burundi ntamba mu rugamba. Okay, iyo ndirimbo y'ikipe y'igihugu ntamba mu rugamba. Ariko reka umuvandimwe udukurikiye cyane yitwa Imam Murasandonyi arahagana aradukurikiye ari mu karere ka Ngoma mu kanya yanyandikiye ati imikeke ntayuzi. Ntabwo ntayuzi rwose ndaza kubaza Kamanzi ibyari byo imikeke se imikeke ni iki ariko mbona none nasuza Imam Murasandonyi mbona isobanura gute imikeke nyine n'ubwoko bw'amafi buri buri amafi ari hakurumva reka nkwere urumva ni amafi haryo haryoshye cyane yo muri yo mu kiyaga cya Tanganyika uziko hari aba kiyaga bitata Tanganyika nango na amafi rero baryoshye uzarebe nk'izindagara bita izindundi indundi n'indagara zitarimo umucanga ziryoshye uziko kiro cyazo gihenda kigura nga kigura gihenda kurusha inyama asundumva cyaburaye nini ari gindagara indagara ni ikintu gikome ndo gusaba rwose oya ndugu ntabwo urasiriye wapi kabisa ubwo Imam rero uza kutubwira niba nawe warari ikintu kitwa indugu hanyuma ubwo ngubwo duhise twerekeza muri Afrika duhere i Burundi Ibujumbura Ibujumbura abashinga nahe tubasuhuze mu ikipe y'igihugu y'u Burundi hahamaga mu bakinnyi batandatu harimo abakinnyi batandatu bakina shampiyona y'u Rwanda urumva ko dufite abarundi la liste rariste inamba mu rugamba eliminatoire mondial 2026 yego gustave yori se idushirireho idushirireho rwose abanyezamu uretse abanza yishyireho ari abazamu nge bari buriya Rukundo Onesme ari mu bahamagawe Nahimana Jonathan yahamagawe n'umuzamu Ndikumana Justin nawe yahamagawe n'umuzamu yahamagaye abazamu batatu ariko Rukundo Onesme niwe muzamu wa mbere Sumunyezamu ntafata mu Rwanda zamu wa mbere Rukundo Onesme hariya fati ntafatira hari mu yungwe kina mu Rwanda Onesme hanyuma abadefanseri ninde Ndizeye Eric Sabiyumva Frederic Wayimas Marco Mbozi Derrick ndetse na Nduwarugira Christophe abo ni bo badefanse abakina hagati Aruna Musa Majariwa wa Rayon Sport Bigirimana Abedi Abedi se ntakina muri police ari muri police Irutingabo Trésor mvuye kure Emmanuel Manu wa Rayon Sport Naimana Shasi uyu yanyuze muri Rayon Sport ariko ntago ari Saidi Ntibazonkiza Musole Alondi Omar Musa Ndayishimiye Yusuf ndetse na Nshimiyimana Justin abataka ninde Fisto Abdurazak Hussein Shaban Shabalala Chaba Chaba hariya kinaye Chabarara Chabarara ni hari muri Kigali se muri Kigali ushize
ndazo ndebantu cabare marakina hanyuma Richard Kirongozi Kirongozi niko amwita ntabwo ari Kirongozi Kirongozi Saudi Abdara Saudi Abdara irakoze Donaciano Girumugisha Jean Claude kana kimana byenzeni Jordi Diongola ndetse nuwo bita Niyongabire Pacific abo nibo bakinyi umutoza ndayiragije mu Burundi intamba mu rugamba ndayiragije Etienne Etienne yamaze gushyira hagaragara yamaze kuba ashira hagaragara muri eliminatoire eliminatoire kan Coupe du Monde 2026 nibo yamaze kuba ashira hagaragara mu gihe twebwe umutoza aribwo amenyekanye hanyuma abantu bashobora kwibaza batese Iriste Urundi bwashize hagaragara buzaba bukina ni buzayifashisha ryari buzaba urimo buzakina ku itariki ya 16 na 20 ukwezi kwa 11 uyu mwaka niko bita munyonyo mu kirundi munyonyo bagomba kwakina n'ikipe y'igihugu ya Gambia ndetse na Gabon mikino yo gushaka tie igikombe cy'isi kizigenza Saido Belahino ntabwo yigeze hamagara ntabwo yigeze hamagara nico kintu cyatunguranye cyane muri kipe y'igihugu y'u Burundi Saido Belahino ntabwo hamagara kwera icyo umuntu akwibaza kwera iki Saido Belahino atahamagaye kandi ari umukinnyi ukomeye ako naga kikari kuvuga niko Gustave bimeze bite Gustave reba ishusho nkohereje urebe kuyibona umubiri Saido Belahino ntabwo yigeze hamagarwa Nikipe y'igihugu y'igamba mu rugamba ari ku Burundi gukina na Gambia ndetse na Gabon. Sha, icyo nzi cyo Gambia Gambia kama sura na kazi uyu murundi afite ibikomere byo kutajya mu gikombe cy'Afrika. Kandi yarifuzaga kujyayo. Nyamara ntabwo uyu murundi navuga ko nubwo kutajya mu gikombe cy'Afrika bisa n'ibyamuciye mu myanya y'intoki. Bitakunze ngo abashe kuba yajya mu gikombe cya Afrika ariko ubu Burundi ndabwizeza rwose ko bwabona amanota imbere y'ikipe y'igihugu ya Gabon ndetse na ikipe y'igihugu ya ngo ya Barundi ya Gambia urumva Barundi ugereranyije uburyo bitwaye imbere ya Cameroon Cameroon uziko yari buze neti cyo kwerekereza muri Cote d'Ivoire muri Cote d'Ivoire umuntu yavuga ngo rwose iyi kipe ndabona wende uretse ko ntabonamo Saido Belahino simbole arundi se wenda umuntu yavuga utagaragaramo ra Karebu bimenye imana Bonfils Karebu yego ahurimo nawe nta urimo kandi nabonaga yari yarwoye Rerios en doctable. Yego. Karebu keretse niba afite ikibazo cy'uburwayi ariko ubundi Karebu nta ugaragaramo kandi nawe akunda guhamagara. Ngo picuko nta mubona. Shimi imana. Picu afite imvune. Shimi yaravunitse. Eh yaravunitse. Kuri match. Ariko ubundi ntuzi ko se picu yagiye muri Cameroon. Oya ntabwo ari picu. Aho ya ahubwo ni manu, manu. Eh yarari muri Cameroon. Eh bari kumwe. Uribuka ko wenda Majariwa bana joini bari ku joininga Rayon Sport hari ya Tripoli. Ariko biranga kubera ikibazo cyayami yagayaje bari gukinira hari Tripoli. Picu rero iyo ataza kugira ikibazo cy'imvune. Yakagombye kuba ari muri Burundi. Yakagombye kuba hari kuko Burundi kuba budafite picu. Ewana ni mambo zikomeye. So tuve kuri ikipe ya igihugu y'u Burundi intamba mu rugamba twerekeze mu cya gikombe cy'ibihangange muri Afrika amakipe 8 ariko kugeza ubu hasigayemo amakipe 4 bari muri kimwe cya kabiri ikipe ya Esperance Sportive do Tunis ku munota 58 na Wydad Casablanca biracyari ubusa ku busa biracyari ubusa ku match ibanza Wydad do Casablanca ifite igitego kimwe Wango iyi Wydad Casablanca ni iri favori kuba yakomeza kuri finale kuko nuko ngo umukino wazihuje muri Maroc Wydad Casablanca muri iyi mikino niyo yatsindaga Casablanca yatsinze Esperance de Tunis kimwe kubusa bivuze ngo Esperance de Tunis nitaza kukishyura bikarangira ari gutya Wydad Casablanca irakomeza irakomeza ariko nikishyura ubwo bariyambaza penalty kuko ndiryo tegeko ry'imi ry'amarutanwa 59 ariko binganyije kimwe kuri kimwe
ubwo Wydad Casablanca niyo yaba ari favori kuko yabifite bibiri kimwe cyane rwose so sambiri rero hari match ari sambiri Al Ahly na Mamelodi Sundowns ari match ya Mamelodi kakari yakigije eh ni kari eh aha rero aya na ama equipe y'ibihugu na ama equipe y'ibihugu 10 national team of the year mu bagaba ari na ama equipe y'ibihugu 10 agomba gutoranywamo ekipe ziza y'umwaka y'abagabo. Yego. Urumva? Ubwo rero ni ama ekipe nka Cape Verde, Gambia, Guinea-Bissau, Equatorial Guinea, Mauritania, Maroc, Mozambique, Namibia, Senegal ndetse na Tanzania. Hanyuma reka wenda nkubwire ngo ekipe favori. Ngo na ngewe. Nagira ekipe bita Senegal. Senegal? Senegal na Maroc ubundi nizo cipe gene. Senegal na Maroc ngire Gambia. Ntumbwire Guinea-Bissau, ntumbwire Equatorial. Ariko Tanzania yateye imbere. Tanzania yateye imbere se Tanzania giye mu gikombe cya Afrika. Tanzania ije mu makipe 8 ya makipe 10. Mu makipe 10 yite koko. Tanzania uziko yite kandi ifite tije gikombe cya Afrika. Ikipe Tanzania bariyubatse mu 8. Kuko urumva Tanzania. Reba Tanzania bageze ku rwego rw'uvuga ngo CAF Champions League na Confederation ihasoka makipe abirabe. Umva urwego bagezeho. Nano ama equipe yabo arimo arakina Africa Football League cyane rwose. Hanyuma se Anastar. Ikigaragara nuko aya ngaya ni uguherekeza Senegal na Maroc. None. Ariko se kubera iki muri aya makipe ntabonamo RDC. Congo se. Congo Kinshasa. Yakoze iki se? None se ubu ngubu Congo Kinshasa sirengura amakipe angahe uretse Mazembe. Oya none se ndavuga mu gikombe cya Afurika se Congo Kinshasa nirimo? Irimo. Ariko ntekereza ko Congo Kinshasa nubwo irimo ubundi ahangaha ntekereza ko binajyanerega n'uburyo n'amakrebu tuyabona ku ruhando uburyo ahagaze. N'ibikorwa remezo binahari kamere. So ngira ngo nibyo mu minota dusigaranye dufite andi makuru kuri uyu mugoroba hari imikino iteganijwe muri mu Bwongereza mu gikombe Carabao buriya ni ikinyobwa cyahariye mu Bwongereza cyitwa Carabao Carabao Cup duhere ku mukino uzaguhuza ikipe ya Arsenal n'ikipe ya West Ham United inyundo buriya West Ham ni inyundo The Hammers The Hammers inyundo zigiye guhura West Ham United na Arsenal nuko ugiye ku rugamba ufite inyundo